Yivuge. Byeri. Inzoga. Biya. Buriya umuntu ufitemo akarukoreyo kamaze kumugeramo uburyo yaproaching umukobwa n'umuntu urimo uranywa sitoro ntabwo ari kimwe. The majority abantu utagiye kwenjoyinga inzoga babikora nk'ubugome. I think ibindi byose byaje byubakira. Byaje. Ni iriya pression ngira ngo nabo bagiye bashaka mu bundi buryo. Bagiye baba creative. Basazagiraga idahagije. Twavuye kuri buto tukajya kuri screen bitangiye. Aravuze ati reka rero dushake izindi fomu zo kuyinjiza mu rugo. Kuba ari amazi. Sigiye kuba kuri bari kid. Uri murazima. So, wari ubajije ngo ya addiction is a gute no umuntu akageraho adashobora kubaho zitabaje. So addiction rero is a gute. Ndaje reka bishyire mu buryo nk'uko urabona nk'uko utangira gusenga ukaba watangira gusenga umuntu ufite utazi gusenga ejo kubera usobanu ujyana n'umwuka wera ukaba wagera ku minota itanu ukaba ari igihe noneho ushobora no kumara amasaha abiri uri kwenjoyinga presence ye. Inzoga uko unywaho wongera uva ku icupa rimwe ukareba kuri abiri ukageraho ukabona ane utayanyoye nta kintu uba ukoze ubona. Noneho ugasanga amacupa ane ya mitsingi ni wowe utangira kumva ubaye umugabo utangira kumva ni wowe wambaye inkweto zigufi cya cyongereza ubona ko umeze nka Obama neza kuvuga icyongereza hari accent ikaza. Noneho rero iyo ugiye kujya kuvugana n'abantu cyangwa n'abantu ntago urabanza ukamerekinga ashobora kane yagezemo hanyuma ukavutura buri rya gatanu biraza ari bikora neza ugasanga rero iriya alcohol nyine ijya mu mubiri ikaza kwivanga n'amaraso noneho uko kumererwa neza iyo utagufite usanga sometimes uzabona abantu batitira iyo byageze kuri level yindi yo hejuru ubwo rero the more uzinywa the more uzenjoyinga the more upatinga cyane uzinywa hari umuntu utajya muri boite ngo abyine atanga inzoga nk'uko hari ubujya banywa amazi akabyina gute ubu ngubu ababyinishwa ni n'amazi buri muntu agira ikintu kibusitinga hari ujyamo kubera mizigire nuko nk'uko rero uba addicted reka nk'urugero ugiye rwanjye rwo muri boite ndetse nkajyamo ubundi natangiye uwo muhanga no kunywa amazi ukajya muri nyine njyamo nkafata agapiti n'itsingira kanywa kamwe cyangwa tubiri nkakubwita paka paka mu gitondo kandi nkumva ku kantu karambagije ariko byagiye aho nagiye kuzerekera nari nsigaye kwa hantu ugera ukaba wagera mu macupa cumi n'angahe manini kandi wajya kumara mu gitondo ukamurutereka mbare byagezeze watangiye saa mbiri z'ijoro ugeze ukibuka ko nageze saa yine maze kunywa ane bo kuva muri mero njya kwa semuhungu na kuri jean atatu akaba na arindwi hari andi nanyweye gutya hagati aho ngera sibyo ariko nibura umunani cyangwa icyenda yarageze urumva rero iyo ugeze kuri level yo kuvuga ngo ugeze mu macupa icyenda aho ngaho iba yatangiye kujya muri sisiteme y'ubuzima ku buryo bavuga bati ku wa gatanu yajyaga kugera ubu ugiye nko gusara ngo twa gatanu yageze twa karabyo twasohoka mu biro yirukanka umeze gutya ugenda uko ni uko addiction igenda za demo ufrekanta abantu muzisangira mo unywa niko igendeza ariko reka nikagiye mbabaza ikintu tubaye abakristo bari rero dusubize iki kibazo umukristo koko yarakwiye kunywa inzoga yarakwiye ku umukristo n'inzoga ubundi bari bakwiye kugirana twavuze enjoyment twavuze confidence twavuze ibibazo hari n'impamvu izindi nyinshi wenda muri buze namwe kutubwira zituma abantu banywa inzoga ariko se umukristo ushaka kuenjoyinga niki dufite mu bukristo dushobora kumaketinga kirenze uriya muntu ujya kunywa inzoga cyangwa se ikindi kintu kinini
kinini kinini kinini. Kristo simple as that. Yeah. Ahubwo tubijyemo. Kagi. Tubijyemo kuko mugerese kimwe mu bintu ushaka ijambo turashyiringa mu kanya. Kimwe mu kintu mu bintu yavugaga bituma abantu baba aba addicts cyangwa se ikinyarwanda twakoresheje ijambo ni iri kuyanga kuba nk'uko bantu kuba chronique ku kintu right? Yeah. Inzoga nijya bintu twavugaga nk'umuntu ujya mu inzoga kugira ngo ahunge ibya bibazo ahunge bamu bari gutongana namugeraho amugireho yuzuye mukabukira itatinya ino ibiriya bintu twabonye ko uri kubihunga for a short time ariko mu gitondo urabyuka uze kureba ibintu koze bakubwiye barwanya cyangwa se unakangutse muri muri brigade bagutwaye mu byukuri bya bibazo n'ibivuye ahubwo the most time n'ibibazo byiyongereye ari nacyo kintu cyatanga kiri gisubiza umuntu kongera kunywa ngo yongere escaping n'ibyo kandi uri kunywa ikintu kiri buvuze kugeraho control rebe inzoga ntabwo ntabwo abantu bazigiraho control ni inzoga buriya arakageze gusharinga kera no gushaka kuyuta kibuka kuvuga ngo umuntu ujya kunywa abara amacupa abiri cyangwa atatu nyine naho cerveau cyangwa se brain ye control yigarukira kuri amacupa atatu nyuma ya atatu gukomeza nkuko Chris atubwiraga ngo ugerageza no kubara ukabyibanye ntabwo ubu inzoga iyo yafashe no control so umaze kuba kuba ibyo bintu uravamo usanga ibibazo byagarutse byonyine kuba niba nagiye kunywa inzoga kubera ibibazo runaka niba nyuma yo kunywa inzoga ngaruka ngasanga bya bibazo bitaragenda no kuvuga ngo I need something more that's what they are ni naho muravuga ngo ndabasanga inzoga na mwezi tanzu dakarishye cyane akagerageza indi modeli akagenda no agakubita amatara agakubita urumogi akisanga yageze iwawe kuko ibyo ari gukora mu by'ukuri ntabwo suko yumva yakwicara kuvuga ngo ndumva nshaka ku buzima bwanjye bupfa ndimo ndashaka umuti urenze uyu nguyu na mwejo ndimo ndashaka ikindi kintu gikomeye ndashaka ikindi gihe gikomeye aho gusanga ubuzima bwarangiye so nk'abakristo rero ikintu dufite gituma cyaturutira izo nzoga simply ni ikintu cyaza kuza ahubwo kutakoringa cya kibazo dufite mu buzima bwacu cyatumaga tujya gushaka igisubizo ari cyo Kristo right yeah nicyo kintu nge numva cyaza none kicicara hahantu hari ibibazo because Kristo yaratanabivanye ibyo bibazo aranahaguma mukabibanamo simple ukabona kuko bya bintu bavuze bya loneliness narindi ngenyine narindi mwisi yanjye ngenyine bituma njye gushaka ikindi kintu gituma niganiriza numva hari indi environment ariko nagira undi muntu Kristo aza gukina role mu buzima hari n'igihe abantu bajya bambaza ni gute ngiye njya mbwira abantu for now maze nyizwa gutya ntabwo nafashe process ngo ejo tuzarekera ejo byaje once boom byeri kabisa ndibagirwa 6 years now wow ntabwo ari ibintu niforoshejemo kandi nzi ko before nagira abantu bangiriye inama inzoga bimeze gutya bizakugira gutya gerageza ureke inzoga nanjye koko ndagerageza ariko bira ariko the moment haje undi muntu mu buzima natangiye kumva nakiri ngiye nyine natangiye kumva ari undi muntu understanding hari umuntu unyumva hari umuntu ese muri ibi bintu ndimo muri uku gukubitwa muri uku kuba broke muri ibi bibazo nagifite umuntu unyumva cyane afite igisubizo hari ikintu kintu nshobora gukora nkumva amahoro araje in my heart you see ibyo bintu bitangira kugenda bikonsuminga umutima wanjye bikonsuminga nka kumwe akayoga n'agakubitaga rero abantu nkumva nibyo bintu bitangira kugenda bifata so ngiye ndumva ikintu dufite kinini cyakwiye gutuma umukristo atari gushakira ibisubizo mu bindi bintu ari Kristo so powerful uko bivuze ntago nk'umukristo ntago wagagombye kuko wowe waravuze hagati y'umukristo n'inzoga ntago nk'umukristo niba ugize ibibazo ntago wakwiruka ntago waguye kwirukangira mu kabari niba ugize ibibazo niba wumva ubaye loneliness niba ugeze imbere y'umukobwa ukaba timide ntago uzahamagara ngo icupa rya wayini kugira ngo ubashe kuvugana gusa nkuko Claude avuze ko twebwe Kristo atubera byose Kristo atubera niwe mahoro
Yeye natubwira ati ndagiye ariko mbasijya amahoro abise batabona. Yewe bavuze ati nyine nzabana nangwe ntushobora kuba londe kandi uri kumwe na Kristo. Ariko impamvu tugomba kongera kutirengagiza ibindi tugomba kureba tubijyanye tujye tureba muri Bible ko Bible bivuga n'indi ndeba hano cyanditswe mu Efeso 5:18. Paulo abwira Abefeso. Arababwira kwanza no kubera iki yabwiye Abefeso. Arababwira ati ngo kandi ntimugasine inzoga zirimo ubukubaganye ahubwo mwuzure umwuka. Ntimugasine inzoga ko zirimo ubukubaganye. Ubukubaganye nibwo bya biri twavuze tuvuga byose reactions zigutera ikibi cyo. Ntabwo ubukubaganye muri mu gusinda mu nzoga. Muri mu nzoga. Urumva? Ntumugasinde inzoga zirimo ubukubaganye. Ni ukuvuga first of all n'umwe inzoga urakubagana. Numwe inzoga uratinyuka mvuga ibyo nshaka. Akubwira ati aha ngaha aravuga ati ngariko mwuzure umwuka. Aha ngaha avuga kuzura umwuka ni rwa kundi ahubwo mu spending igihe muri fellowship. Yes. Ukuvuga wa mwanya wakagiye mu ugiye gutekereza ko waba rondo ukajya mu kabari icyo gihe wakagombye kuba muri fellowship kumwe n'abakristo bagenzi bawe muganira kwa gatanu mu gihe abandi njye basa na experience ya rije cyageraga wa wa gatano nabaga ubugahinda giye ngende nge mu mugi we bigende gutaze kugaruka saka bibiri za mu gitondo nahita galiruka kajya kureba my brethren babandi dusengana abo sasa tukicara tukavuga kuko hano ibiri hita bivuga ati ngo mujye mushima ngo kandi mugasirizo ga zirimo kubaganya ahubwo muzi umwuka mubwirana zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka aho ngaho muragenda mukaba. Yes, muragenda amuganira. Nicyo urekamaze ngo gata kuko ugiye kuvuga ibyo narije kubaza. Noro kuko mwese mwavuze ngo mu Kristo ntabwo ari kwiye kujya kumarira ibazo mu nzoga n'ibiye. Ariko ari umukurikira avuga ngo ngiye nta bibazo mfite. Okay. Na none nesto mfite. Na bibazo ngiye mura nabyo ngiye just enjoy. Ntabwo najya which most of the people. Ntabwo najya ntabwo nakumva na ninjoyinze ahantu ntagiye ngo winzo sibyo. So wenda twayibonye ko Yesu niwe mahoro yacu. Yesu niwe hari ijambo rivugwa muri Yesaya ngo mwiyemwe abadafite mwiyemwe abafite inyota nimuze mumwe ku mazi. None twavuga ku nzoga nk'ibibazo na Yesu tuvanye ku ibyo bintu twazimugiraga nk'igisubizo twavugaga Yesu nk'uwaje gukemura ibyo bibazo. None ariko se turimo turavuga rero kuri parti n'uko ari kanono ya ari kanono bibaze neza ubuko ko ubundi kwanza tujye turyoherwa n'ibintu turimo twibona iyo tuba dukoteka ngo buri gihe turahura turasenga dukore bira igihe tumaranye cyose dusengana muri leta bavuje turaryoherwa pe yeye nza ko baryoherwa bararasubiye mu kabari cyangwa nuzi urabeshya. So ni biki rero dukora as nk'urubyiruko nk'abajene b'abakristo ibiki dukora biryoshye bituma tutongera mu nzoga cyane ushaka kuvuga kuba ntasinda ndasubira mu kabari ngo nsinde cyangwa kuba ntakenjoyinga by'ubusinzi n'urugomo rwabyo ntago ari uko atari byiza cyangwa ari uko bitagira kuba birimo nubwo bifite negative impact ni cyane ariko nabo baragenda ahubwo impamvu nabi byabo nuko muri Kristo nasanzemo ibyishimo birenze byari hariya. Meaning iyo ndi kumwe namwe meaning iyo tuvuye gusenga none si wambwira ngo niki umuntu ubu ngubu ashobora kujya hariya mu kabari yatinyuka kuvuga no gutereta tuvuge gutereta n'urugero tuvuge ibintu biri practical kuko twabonye ko ze duha confidence na Kristo aduha confidence na Kristo aduha confidence. So dusigaye dutandukana mukajya gutereta oya ariko bizi oya yarana ndago vuga n'ibyo muri parallel reka tubigire parallel niba naravuze ko izoga zangiraga akajya bwabo hatereta ubu bimeze bite ese na ubu ngubu naje gutereta gute yewe kandi nazi yamagaba sudaranye yese yagati eh ala ngira ti
Ara, jigu haye, urumva boldness. Boldness of the spirit. Jesus. Ufite Yesu ntago. Ukobwa ntago kugemerera gucisha imijisho. Ara, uri stable. Uri stable, uri confidence, ntago ufite. Urimo urabyumva. Rero nicyo kintu navuga, ni compensation niba niko nabivuga cyangwa ukuvuga ngo kimwe kivamo ikindi kikajyamo. Yeah. Niyo mpamvu usanga umuntu akizwa yabura fellowship yabura hana korera yabura abantu baba bari kumwe agahita asubira aha exactly ukuvuga cyatsinde yarafite yakibuza bizemere nje jambo wasomaga ngo ni mugasimi zoga zimuko ahubwo mugize muzuri umwuka wera ngo mubwirana so babwimubwirana muri ngo mubwirana zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka arumva muririmba mucurangira umwandi wacu umbitima yanyu za ignite tuba dukora kandirimbo zose tuba turirimba ni yo tunangije service turicara niba ari ukurya niba bagenda bakaya turarya you get drunk with the spirit kuko kandi kavuyaho kantu ka fellowship uburyo biryoha ku buryo tutakongeramo tubaye honest ka Jameson tubaye honest sibyo Jameson n'ibyo ahantu uko byumva uko byumva hano hazi barajya uko bizi uko byumva ariko twa kari gahari cyaje aka Claude yajeje ubundi tukaba niko wasize uyu niko wasize aka so urumva icyo nshaka kuvuga ni muri reality tuvugishije ukuri ntago wareka ikintu kimwe ugiye ku kindi iki kintu kitarusha ubwiza kirakira sha tutabeshye n'umuntu arakodesha ubu Kristo buramutse butakuryohera nta muntu atuzanye muri iyo bya Kristo nta nkuru badushyizeho na church yacu out of worship tugendera kuri ku butumwa bwiza Kristo yigishaga ni ubutumwa bwiza bivuga ngo hari abazima abantu babayemo akababwira ijambo bakumva iri jambo rirenze ibintu bari basanzwe babamo ntabwo tu Yes, abantu benshi babikora. Abwira abantu nimutihana muzarimbuka. Nimutagira gute nimute. No, ibyo ni ugukurura abantu kandi nunabazana baraza kubera ubwoba. Sibyo ariko nta kintu kiri kuba keeping aho ngaho kubera ko bazanywe n'ubwoba. So ndi gushaka kubereka ko twaje muri ibi bintu by'agakiza ari urukundo dutuzanye. Nta muntu dukuriye nake. Ibi bintu iyo biba bitaryoshye. Creek. Ndi kubeshya. Ahantu twari turi, isi twari tubayemo. Umugani ngo ni show sibyo show zari zirimo n'ubuzima bwari burimo wasubira cyane ko biba bikirimo no kuba around you n'ubwo uri mu Kristo ntago twakijijwe ngo isi ihumirize bwe pe you know biraba ahubwo noneho n'igihe twaziye mu gakiza ibintu bisigaye biriho abantu aho nasize basigaye bavuga ati bikubiye ngo mwe mwagiye shahe bitararyo bikwereka ko iyi si mu bwiza bwayo igenda iba nziza kurusha so kuvuga ngo rero kuvuga ngo enjoyment iri itewe n'inzoga iri artificial niyo kukubesha by'akayagato ariko we know that baba abantu bashobora kuba barazinyweye cyangwa se n'abantu babirimo badashobora kubyemera ukuri ni uko birangira habi urumva iyo enjoyment ntabwo ari enjoyment irimo inama cyangwa irimo education oya ni still ni inzira na satana ashobora kwinjiramo byoroshye cyane bible very clear kuri ibyo bintu uvuga bibiliya yo iravuga ati umunywi w'inzoga urugero mu migani hari ahantu babivuga ngo umunywi w'inzoga ntazakira kuko inzoga zigutwara uranywa ba spending amafaranga ugahura n'abakobwa ugahura n'ibindi bishuko ugahura n'aba prostitutes ukagura byose ukagenda ukagura rero bira yaragiye navuga ati nta munywi w'inzoga uraramugera uzagira agira ubukire urumva no kubivamo twe iyo turimo turabireba muri esanse ntabwo tureba gusa ko iyo enjoyment ni akanya gato kandi nta lasting ni ukuvuga ngo imara akanya gato muri cya gihe lasting as long as nyine ujya kunywa as long as ujya kunywa ariko niyo ugiye kunywa ushobora kurenga hari aho ukavuga ngo overdose ukikubita hasi ukagira enjoyment ibisebe itakuringa kuri area imwe ni ukuri maze kuza muri Kristo muraramya nibwo umutima w'umuntu ukorwaho ukagira ukakorwaho ibaze kuki polisi ijya gupima abantu banywa inzoga kuki itajya ipima abantu bavuye mu rusengero
urumva ngo umunezero bafite ushobora gutuma bakora urumva urumva no umunezero ku leading gusa ku gutwara mu byingize umva bitakoringa kuri areas igihe wanywaga inzoga utigeze zitakoringa wagaga inzoga kugira ngo zigukoreshe ibintu ariko iri kuramya hari n'ukuntu wari wasenga udafite ikintu yo gusengera zipukaze imbere ukaramya kumva umutima wawe clean hari ibintu inzoga za coveringaga ndababaye mfite depression mfite umuntu wambabaje ngiye kunywa kugira ngo njye mu yindi ntuza ariko wa mutima wanjye uracyakubise uracyaremerewe ariko maze gukizwa bro twa urasenga uraramye ukumva none m'imbere sasa harimo kuba clean up ukumva ibintu biri gufunguka kuko umuntu gaturika kare ngiyewe kabisa nshobora kuba nakijwe maze nk'imyaka nk'icumi na narira n'aba emotional touch ekarika n'abantu babaye batura mu type wowe dufite ikibazo cy'umuntu muzakundana kuko ntabwo uri sensitive uri giti ariko umaze kugera muri Yesu ukomanga ku mutima kabisa ukumva uri clean so ibyo bintu ndakubwiza ukuri biryoha kurusha bibaye bitaryoshye kurusha birabiye niko bimeze niyo mpamvu Kristo yavuze iyo habayo absence y'umukristo ko yongera kubura abantu bamubwira ibi bihimbano by'umwuka abantu bahura bakaramya abantu bahura bakaramya life experience agade bihimbano kuko turemye dukeneye rega motivation buri gihe niba utabonye kwa Kristo bahita bano kujye kwisha kugira ngo wenda abatwumva batwumve neza ntabwo duhura gusa turirimba saburi ngo yari wanjye anjyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubise turahura tukanywa amata amata ji ariko bigaragara rero ari kintu ari cyanditswe nibutse kandi abantu bakunda kugikoresha cyane Pawulo abwira ati mutunga nk'uko gatsi iki cyanditswe kera nanjye ntaraza ngo nsome Bible nyibonere uvuga ngo ubundi muna gikotinga gikotinga uvuga ngo kunywe gakeya kubida yawe yakunanye abantu baro bakubwi inda yawe yakunanye nyine kubo bagahita bumva kubera ko nyine tudashoboye kuzireka kuzireka ngo ngiye muri position yo kwemera ko inda yakunanye ariko ndagira ngo nyine ubwo n'utari wakacyumvise cyumve neza reka gisome kiri muri Timoteyo wa mbere ico bitanu bya murongo wa 23 aravuga ngo uhereye none noneho abari seri why aju ni ko cyagira zabo uhereye none reka kunywa amazi gusa Pawulo abwira Timoteyo reka kunywa amazi gusa ahubwo unywe vino nke hari umuntu umvisha avuze amen my god yarafashwa uhereye none reka kunywa amazi gusa ahubwo unywe vino nke kubwinda yawe kuko urwaragura niko wavuze kuko urwaragura okay ubwo tubigira kuriya impamvu ubona ni mu gihe cya Yesu igihe cyose banywaga vino vino nicyo kintu bakoreshaga kugira ngo basukure amazi urumva so Timoteyo rero wanywaga ubundi umuntu wanywaga ayo mazi mabi ni nk'amazi yo mu gishanga niyo bakoresha kubona ayo basa bari bafite urumva so kubera noneho ikintu cyatumaga izo mikrobe nyine zicwa yari vino so uyu munsi rero icyo cyanditswe ntabwo wagikoresha kuko ubu ngubu dufite za jibu dufite siro dufite uburyo bwinshi nubwo warwara mu nda hari imiti iterambere ryarabaye hari ibintu byinshi cyane ku buryo utakoresha icyanditswe uvuga ngo dore ni ukuri narwaye mu nda ntabwo ni ukuri narazi ndetse narwaye mu nda ibintu byarahindutse ibi ngibi yakoze ni ugushyira icyanditswe kandi tugana ku musozo tukavuze byinshi cyane ku nzoga n'ibindi bitandukanye wena niki twabwira nk'umukristo ukijijwe ariko akumva yuko kunywa inzoga kubifatanya no gusenga Imana nta kibi nta kintu byamugezaho kibi ni ibisanzwe kwinywera akantu kamwe gusa nkiryamira wundi nkajya kubwiriza kujya kuryosha nkajya muri boite nkanywa nkongera nkajya gusenga apfa kuba iyo mana nyizera ese hari ikibazo kirimo arahari ikintu hari cyanditswe maze kubona kivuga kijya gusa nkaho gisobanuramo ibyo bintu okay tuzi neza ko muri Bible kuko nta cyanditswe cyiza kivuga ngo ubisomaho gakeya cyangwa usomeho kenshi kugira ngo ntugire ahubwo kibitwereka
ibintu biri negatif ingaruka ariko nano ni muri mu migani mu gice cya 31 aravuga ngo ababwira nk'abami cyangwa Salomo ababwira nk'abami cyangwa ubundi bibira twebwe twita abami n'abatambyi noneho akaba arababwira ati ntibikwiriye abami demuwere yari nk'umuyobozi cyangwa tuvuge umuntu uhagaze mu mwanya w'abantu kuvuga duhagaze tuba turepresenta Kristo kandi hari assignment tuba dufite Salomo aravuga ati ngo ntibikwiriye abami muri abami ntibakwiriye kunywa vino cyangwa ibikomangoma kuba kubaririza ibisindisha aho bari cyangwa ntibakwiriye kujya mu bari ahangaha mu cyongereza bavuga ngo ntago bakwiye kurarikira amayoga ntago bakwiye kurarikira beers hano bakoresha cyongereza bakoresha ijambo beers bishatse kuvuga ngo ntago bidukwiriye ubundi mu by'ukuri niba uri mu mwanya urepresenta Kristo ufite assignment ariyo kuwininga soul ufite assignment yo kubera yo kumurikira abantu ukababera umuro ukabereka inzira imu rero ntago babikwiriye mu by'ukuri ko dukora ibyo bintu nubwo nubikora nawe ntago Imana ihita imubwira ngo urarimbutse ariko habaho ikintu bita gukatinga relationship cyangwa gukolaptinga cyangwa kudeterioratinga relationship yawe n'Imana nk'uko twabivuze kare hari ukuntu tuba tugirana ubusabane n'Imana umunsi ku munsi nk'abakristo rero kubera ko Satani we ahari kugira ngo agushinje nubwo Imana ahita agushinja iyo nanyweye na ka kandi gakeya kubera mu kwa icyo hagararira arahagarara akubwira ngo look urabona nyine durabantu we iki urono ugatangira kukumva ko ashamed noneho ugasanga umutima wawe ushatse noneho kuba rebellious numvira umwuka wera warangiza ugasanga you know ntusenze ugira n'ubusamane n'Imana iyo usenze gusengera hejuru icyo kintu umva bitagenda neza rero ngewe mu byukuri numva ko nk'abami n'abatambyi bidakwiriye uko bigenda gutyo kuko turi no muri societe rega naguciye mu ijambo na supplementing Chris yaravuze ngo twamagariwe kuba light kuba urumuri ku bandi batubona turi no muri tuba mu bantu nubwo turi abakristo tuba muri kabica twebwe abanyarwanda cyane turi no mu Rwanda tuba muri kabica y'abanyarwanda tuzi uko twakuze n'abatubanjirije uko bafataga ibintu n'abanyarwanda numva mu muco w'abanyarwanda naga inzoga ari iz'abana ubu ni umuco simple yari uyu abagabo bataramye ni iki ubu ni umuco ariko no muri Christianity muri churches twagiye dukura twumva inzoga ari sakirirega the majority y'abantu niko bakuze babyumva so hari cyanzwe kivuga ngo byose turabyemerera ariko siko byose bitugirira umumaro uretse n'inzoga yewe no kwinjira aho muri boite n'ibindi ibyo ari byo byose ni na ya miziki twavugaga ya secular n'ibindi byose izo nzoga ni nza kwinywa uwo nk'umukristo ntabwo turakizwa ariko tugenda dukura de ntabwo nk'ukuntu umwana akura akava mu bwana akaba umugabo ntabwo dukura ngo tugume dukizwa ngo tugume hari hasi so uribaza kwibaza ninza kunywa ndi kumwe n'abantu bakuze bumva ko inzoga ni ukuri ibintu turi kuvuga twe biri simple today kuko hari ukuri twamenye niyo mpamvu turi no kubisharinga kuri alter talk ariko hano hanze hari umuntu noneho uzakubona wagiye n'iruhande rw'icyapa cya primus cyangwa indi nzoga runaka ati wowe ibyo bintu ntabwo ari iby'abanyamwuka ntabwo ari kandi azaba ari kuvuga from the perspective y'ahantu yakuriye nkawe nk'umukristo uri kumuhelpinga iki niba uri kunywa iyo nzoga akubona ni ukumusitaza first of all kuko uwo muntu uzaba ukubye inzira zose zatuma unamubwira rya shambo ryari kumuhelpinga uyu nguyu dusangira uyu muntu rwose dusangira inzoga niwe arimo kumbwira ni wowe no kubwira ibyaje bazi zireke ntuzishobora zazimbwira bumva rero icyo kintu umugayo ukomeye ibyo biri guterwa na hahantu umuntu yaturutse ukuntu yakuze yumva ibintu niyo mpamvu ariko kujajinga kuri iki yewe wowe numara kureka ibyano yaraze kugarakara mu nyungu arahantu kamatera gasitori gatoya ahantu twe twakuriye mu cyaro kandi tujyayo tuhasengera nyine kwa kundi abana bajya gusengera ahantu bya nsengera n'iki noneho
ibyo bintu byo kuvuga societe uburyo abantu bakubona ibiki umuhungu umwe aririmbaga muri korali kabisa korali yari ikomeye umva hari bagari korali y'abana y'abakuru mu gake n'indi abantu bafite amajwi meza cyane kabisa kandi ya mbere yasohokaga ikajya za Kigali yo nk'iyi irangije umutipe ara backslidinga acika intege urumva ariko akurubona kizwa nk'inzoga hanyuma akagerageza ariko ya lacking company cyangwa icyo gihe abasore b'icyo gihe bose banywaga inzoga nta muntu w'umusore uretse babaga bari muri korali abandi bose babaga bibereye mu mayoga none icyo gihe byo birumvikana ko aho mu cyaro kigenye niko nabibonaga kuko nari umwana niko nabibonaga wenda n'abantu ubu niko babibona noneho umutipe turagenda ati muri church barasenga korali iratangira iririmbye tipe nawe ari muri korali ariko bajya kujya muri korali aho ngaho muri sinyo muri buri mwenge cyara hari n'abantu aramubwira nyina bamubuza kuri ngaho ngaho nabice hari umutipe yazanye n'imyenda n'imikanzu afite kurajya kwa Imana ariko ngaho ati perezida korali yatubwiye ngo buriya arango turaza okay akibaza ari ca nyama noneho yohani ijambo ry'urufunguzo rirangiye Pastor agiye gutanya aravuga ati Ladies and gentlemen hari mwene data umwe muri twebwe tumaze kubona ko yasubiye inyuma pe asigaye ajya mu bubari bamushinja no gutereta agira mu bundi yarivuze ngo naratereta urumva ati rero ukuntu ibintu bimeze ubwo ngubwo urumva yaricaye agana nk'aho ngaho imbere protokole hariya ku rugi rumwe rwa hariya n'ahandi hariya noneho pasiteri nyine asa nk'ucira amarenga b'abandi ngo hanyuma rero ubwo ngubwo reka tumukorere ibimukwiriye muri kaya protokole yamanuka umwe undi aturuka hirya umwe afata ukuboko hano undi afata hariya basohoye hanze umutipe mu buzima kubera ko umutipe gusa ngo yagiye mu kakabari cyangwa agasigaye anywa so ibyo ngibyo bamukorera ku kandi ntabwo ari we wenyine hari n'abandi babikora so muri sosiyete yacu cyangwa mu rwanda specifically ikintu bita kunywa inzoga kiruta n'ubusambanyi kandi ubusambanyi bavuga ko nta cyaha kiruta icyo ngicyo ko gikorerwa imbere Bazwe primeri. Yo ukara cyane kuri. Ubura byoga. Ugasanga rero mu byukuri nta nubwo ari ibintu ariko kubera image societe nyarwanda bifitemo kubera uburyo ki cyo tubona n'abantu benshi babagabo bamwe birukanwa no mu kazi ngo nukubera ubusinzi ariko abirira abana ku ruhande bitagaragaye rero niba ariko biri exposed bijya hanze icyo bikagaragara cyane cyane iyo wageze kuri iyo tushimi yo kumusinze so byafekta image na tonuri nk'ubu impamvu bamusohoye gutyo bakomeje kunya hanze ngo naba bamarayika niba baba bamusohoye kanasaga rero bazigwa rero rero kanasaga rwogo azaba abana barahaye birinda abana uri gutana ishinga urusengero cyangwa urusengero karakaza tuba kubashyira muri aratakaye usibye ko bahera kuri pasiteri basohoka njyuma ndikibaza nk'aho batiri baje kumusohora wasanga pashoni utuma umubiri wa mitiyu abantu bari wise cyane cyane abarokotse hari utanywa inzoga kubera ko naturali kuva we kuva yanabaho ntigeze yireba n'iwawe ntabwo bagira abantu nzi bakora ibindi byaha ariko inzoga yireba bakavuga ati hari abantu ngewe hari n'amadini avuga ati kunywa inzoga ni haramu ariko ntube ibindi ntibabikondeho cyane rero urumva nyine ikintu nk'icyo tuba dukwiye kuba careful tujya tukareba ni gutya bipakitinga abantu n'aho turi ushobora gusanga muri US umupasiteri anigisha kandi akaba yanaho birashoboka kubera
culture yaho kubera ufite ariko ramutse umubonye ahantu ari kunywa mu kabari n'ikizera umufite igishoro kiratakana urumva rero niyo story bavugaga wena twebwe dushobora kutajya guterera umuntu ariko natwe umuntu ari inshingano twamukuramo kubera iyo myitwarire niba no company zo mwinshi zihagaye ku muntu kubera ubusinzi natwe nubwo rwose tuvuga Yesu n'ibiki Claude aramutse agaragaye ubusinzi cyane ntawe twakomeza kumukoresha ngo agare imbere abantu kubera ko hirya ya convictions zacu hari abandi bantu tubabyajinga kandi hari abandi bantu duhagarariye tugomba kwerera ibutu uko bishoboka kose niba dukijijwe we want to go deeper muri relationship n'Imana kandi biravuga ngo ukundishe Uwiteka umutima wawe wose sibyo umutima wawe twavuze ko umuntu ufite ibibazo mu mutima akunda kujya kunywa inzoga usobanura ngo rero ahubwira mu byo kunywa inzoga kundisha Uwiteka umutima wawe barongera bakavuga ngo n'imbaraga zawe so imbaraga ukoresha ujya hanze ujya gushaka enjoyment n'iki Bibiliya irakubwira nko mu Kristo ni izo mbaraga zikoresha ukunda Imana ikindi gikomeye none kitagira n'izo ngo ukundishe Uwiteka n'ubwenge bwawe bwose How will you be drunk and you able yeah. to... So, nushaka rwose kuba wakunda Imana n'ibitekerezo byawe biri soba. Muya magambo ugomba kurinda ibitekerezo byawe kujya mu kindi kintu cyatuma mind yawe itaba dedicated ku Imana. So niho rero bibiri ikibazo ku Mukristo ushaka kuvuga ngo nzakizwa ariko mwewe n'inzoga. Ikintu kizakubaho nuko uzagenda bizaye nabikore kuko Imana ntizaguhana ntizamuriro ntuzava mu ijuru ngo gutwike ntabwo nta kintu kizakuba ariko ikintu kizatinda no kugaragara wenda kigafata ari iminsi nuko the passion ufite Imana igenda igabanuka kuko passion yawe iri divided uyu munsi turimo turavuga inzoga ariko tuzavuga n'ibindi bintu urumva si inzoga gusa abandi hari umuntu ushobora kuvuga ngo wenda ibi bari kuvuga si ibyanjye kuko n'ubundi we are coming for you ukindi kintu reka nshimire Chris na Claude twabanye muri iki kiganiro tubasabwira ngo mukore subscribe kuri channel yacu akubwira ngo natwe tugire courage yo gukomeza kubaha izindi topic zishyushye batumwe rero babanje kugenda bakatumwe rero